abanyamuryango ba JRG umuryango w'abanyeshuri barokotse genocide yakorewe abatutsi bavuga ko bishimira ko nyuma yo kurokoka genocide yakorewe abatutsi mu 1994 bakomeje gufatanya n'abandi banyarwanda kubaka igihugu gitekanye inkuru irambuye turagezwa no mugenzi wacu Karine Umutoni yafatanyije na Celeste Gatarayiha mu gikorwa cyiswe JRG turashima abanyamuryango bavuze ko kuba bararokotse ari byo gaciro gakomeye bakaba bashima babigizemo uruhare n'abababaye hafi mu rugendo rwo kwiyubaka ninde muri twe utashima imana iyo yibutse ko yarokotse hamana ninde muri twe utashima buri munsi ingabo z'inkotanyi iyo yibutse aho zamuvanye habura gato gusanga birangiye nutashimanya kwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame wayoboye urugamba rwo kubohora igihugu akanahagarika jenoside nyuma yo kurokoka imwe mu nshingano bafite ngo ni ukurwanya ingengabitekerezo ya jenoside aho yaba iri hose mu kiganiro ku kubaho kuzana impinduka Pastor Antoine Rutayisire wo mu itorero Anglikani ry'u Rwanda yabwiye abanyamuryango baje yarishe ko amahirwe igihugu cyabahaye badakwiye kuyapfusha ubusa nubwo bimeze bityo mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi hari abagikeneye gusindagizwa bitewe n'ingaruka za jenoside mumbabarire ngewe nyahunda kuvugira hanze kuko ngewe nkunda ibintu byo kuvugira abantu bacitse ku icumu hari ibintu n'uno munsi bikimbabaza ntarumva ukuntu bibaho nyuma y'imyaka 29 nkabona abapfakazi batari babona aho batura nkabona abana bamwe batari hanze ko mbona ibi bintu bidahura iyo ndebye imbaraga igihugu cyashyizemo nkareba n'iyi mibereho ntabwo birimo guhura ntuzakubwira ngo ari ihebye ntuzahita umucira urubanza ahubwo uzabanza urebe ngo icya mbere twese ntabwo tuzana resiliyensi zingana bamwe twerwe iriya resiliyensi nashoboraga kuyigira kuko nubwo nari narakomeretse ariko nari mfite mama hari umuntu utaragize nyina ntagire nyina wabo n'uwo yasigaranye kuko yatubwiraga hari n'abagize ba nyina wabo ba nyirasenge barahindukira nabo barabarya rero muzahubwo muzakore kategorizasiyo murebe abantu tugomba gusindagira Pastor Hortense Mazimpaka wavuga ko nyuma yo kurokoka no kwibaka bakwiye gufatanya n'abandi banyarwanda guha agaciro umuryango kimwe mu cyomoro cy'igikomere ni ukubona aho utanga urukundo nawe ukarwakira rero ndasaba abakiri batoya batarasakana kwinjira muri icyo gikorwa cyo gushaka ufite urukundo rugeretseho kwiyemeza uvuga uti uyu mugore ngiye gushakana nawe tuzabana byiteka byitwa karamata uyu mugabo ngiye gushaka singiye kumutesha umutwe ngiye kubana nawe mfite kwiyemeza bisaba kwiyemeza kuko abantu barababazanya noneho umuntu yakomeretse burya ni nk'umubiri uriho inkovu kandi kose karawutoneka udafite urwo rukundo rugeretse wo kwiyemeza umuryango nyarwanda tuzasigara turi ibisenzegezo tugire jenoside tugire kuba tudafite ababyeyi tugire ayo mateka yose tugire no kubura urukundo hagati yacu Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mbonezamihigo Dr. Jean Damascene Bizimana avuga ko JRG ari abafatanyabikorwa ba Leta ariyo mpamvu ari byinshi byakozwe kugira ngo imibereho y'abarokotse jenoside ibe myiza nubwo yemeza ko hari ibikwiye gukosorwa tugasanga hari umuntu ufite inzara ebyiri umuriro muravuga batarubakirwa ariko hari n'abafite inzara ebyiri cyangwa eshatu usanga umuntu yubakiwe aho avuka yarokokeye yubakiwe aho atuye hari na kandi yagiye gutekinika ahantu ugasanga afite inzu eshatu mu turere dutandukanye ari umuntu umwe hari amazina amwe dufite hari nanone mu buvuzi naho dukwiye gufatanya hari amafaranga menshi dutanga tuvura abantu bishoboye kandi inkunga yagenewe abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi batishoboye hari abantu bishoboye bafite imirimo bahembwa buri kwezi hari abafite izindi inshuwarensi nazo ntibazigaragaze kugira ngo minu bumwe bishyurire 100% abandi bakumvikanira za farumasi bagahabwa imiti y'ikirenga kandi itari ngombwa muzadufasha tuzafatanya kugira ngo abo bantu nabo tubihagare igikorwa cya JRG turashima cyahuriranye kandi no kwizihiza isabukuru y'imyaka 20 uyu muryango umaze ushinzwe ni umuryango washinzwe mu mwaka 2003 agamijwe ko abahoze mu muryango w'abanyeshuri barokotse jenoside yakorewe abatutsi ARG bakomeza umurunga bahoranye ntibatatane kuri ubu JRG ifite abanyamuryango basaga 2,500 Karine Umutoni mu karere ka Bugesera